nemeza yuko ngwa ari rufoze umwana arivugira yuko narufoze namuzi atamuzi tuyishimi vete ni umuturage utuye mu mudugudu wa Nyagasozi mu kagari ka Karuruma mu murenge wa Gatsata we n'abaturanyi be barimo baratabariza umugabo we witwa Rufunsi ngo watawe muri yombi ku wa mbere w'iki cyumweru turi magana saa sita z'ijoro ngafashwe n'inkera gutabara bagahita bamujyana ubwo gusa ngo yaje gukurikirana amenya ko ngo uyu mugabo we ngashinjwa kuba yarafashe umwana ku ngufu nyamara ngo igihe bavuga ko yafatiye uyu mwana ngo akaba nta hantu na hamwe bihuriye uyu mubyeyi arimo arabigarukaho muri ubu buryo ibibazo mfite baraje abantu hari umugabo mu rugo saa sita z'ijoro bavuga ko yafashe umwana ku ngufu abantu bamufashe ntabwo twabamenye hari ku wa mbere umunsi wose yirwa aryamye arangije nimugoroba ajya kuragira ihene arazicyura ajya mu nzu araryama ubwo uwo mwana numva amakuru ko ngo afashwe ngo mu masaha moya kandi mu masaha moya umugabo wanjye yari ari yakwiye turagiye ihene ubwo nyine saa sita z'ijoro inkera gutaba zaje kumukura mu rugo zimujyana ntazi ikintu bamutwariye nyuma niho nahuye nazo zitaha zimbwira yuko azira gufata umwana ku ngufu y'imyaka umunani nta mwigeza gukora iperereza mu rugo ndakeka ko yaba aragambaniye nyine ko yafashe umwana ku ngufu kuko ntabwo byumvikana ku ruhande rw'abaturage batuye muri aka gace bavuga ko uyu mugabo yaba yaragambaniwe kuko ibyo batangaza ngo uyu mugabo atigeze abikora bakanashimangira ko icyo gihe bavuga ko aricyo gihe yamufatiye ku ngufu ngo atigeze anagera muri aka gace umugabo Rufonsi bavuga ko yahohoteye umwana saa moya n'igice yari ari iwanjye aragiye ihene munsi y'urugo noneho rero twebwe byaratubabaje turavuga tutaziza ubusa umuntu twari turi kumwe saa moya n'igice kandi umwana yafashwe muri ayo masaha moya urumva yaravuye iryiriya aza hano natangajwe no kumva ngo saa sita z'ijoro ngo inkeragutabara zaje kumufata ngo yafashe umwana ku ngufu ndabaze se umwana wahe ngo ni uwo kwa kazungu ese bamufashe bavuga gute ko ari Rufosi wamufashe noneho nkibaza nti ko natwe twabaye abakobwa ko nzi ko umuntu ashakaga n'umugabo akabyuka atabasha gutambuka neza umwana urebye n'ingano angana umugabo yamushyiramo igitsina cye akabasha kubyuka abasha gutambuka umubyeyi w'uyu mwana bikekwa ko ari we wafashwe ku ngufu nawe agira icyo atangaza kuri iki kibazo ubwo arangije ngamufata akaboko arangije amupfuka umunwa amujyana hano mu myumbati hano munsi y'iyi nzu ngamuryamisha aho ngaho ubwo umwana nahise mukuramo ipantaro mwambura n'akabogisi arambaye nsanga akabogisi akabaye amaraso ndangije mujyana ku buriri mureba mu myanya ndangagitsina hose nsanga umwana yangijwe koko ucumbikiye ababyeyi b'uyu mwana bivugwa ko yafashwe ku ngufu avuga ko ngubwo bamubazaga ngo bamukubitaguraga cyane bityo ngo akababwira ko umugabo wamufashe ngo ari umugabo ufite ubwanwa ngo ndetse n'umusatsi bagahita bajya gufata uwo mugabo ngo kuko yari asanzwe afite ubwanwa ndetse n'umusatsi ariko ngo kuri icyo gihe banamufata ngo ubwanwa yari yabwogosheje ku wa gatandatu akavuga ko niba ari icyo ngo bagakwiye gufata abagabo bose bafite ubwanwa ndetse n'umusatsi ibingibi batagakwiye kuba ari byo bashingiyeho batamuri yombi uyu mugabo twebwe twari twicaye hano turi abantu nka batanu hano ku ntebe hano noneho umwana ese w'umwana ajyana umwana mu rugo ngo aramubwira ngo arimo kubara ngo mu gapipi nibwo yahereye amukubita aramukubita abantu bose barahurura ngo bamubaza ngo uramuhora iki noneho ngo umwana amubwira ngo ni umugabo ngo ufite ubwanwa ngo umufashe Rufonsi ntabwo ajya agera hano hashira n'amezi atanu n'atandatu tutamubonye reba iyo avuye abaryiriya mu rya hafi y'irya gatanu ukuntu yagiye kuvuga uwo muntu wo mu rya gatanu nibyo byadushobeye twari twicaye turi abantu benshi abana bose babikubwiye ari umupangayi n'uwanjye sinamuvugira mbekere Rufonsi ari na Rufonsi ntabwo yahageze nta n'ubwo ajya anyura hano yigendera murenganure Rufonsi iyo ribu ntabwo ariyo yaje no gufata Rufonsi ngo yafashwe n'inkeragutabara uyu mwana avuga ko umuntu wamufashe ngo ari umuntu ufite ubwanwa kandi ndatekereza ko abantu bafite ubwanwa abagabo muri uyu mudugudu ni benshi ntibagire uko bangana ariko igitangaje ni uko n'ubuyobozi bwite bwagiye kumufata bugasanga ubu bwanwa bavuga yarabwiyogoshesheje
Aba baturage basaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuba rwaza rugakora iperereza, dore ko nubwo bafashe uyu mugabo na rwego na rumwe rwigeze ruza muri aka gace ngo rukore iperereza hamenyekane neza uwaba wafashe uyu mwana ku ngufu, kuko wabona ko uyu mugabo witwa Rufonsi yaba arimo kurengana, akaba ariho bahera basaba ko yarenganurwa. Ariko nanone ngo papa w'uyu mwana wafashwe ku ngufu akaba yari asanzwe afitanye ikibazo n'uyu mugabo witwa Rufonsi, dore ko mu minsi yashize ngo bari bagiye no kurwana ariko abantu bakabakiza. Hari igihe yarafitanye ngo n'ibibazo n'uwo papa w'uyu mwana wigeze kurushaka kurwanira ku ikoni mu kabari, niba ari ibyo yazize ntago tubizi. Mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'uyu murenge buvuga kuri iki kibazo ku kagambane kaba karakorewe uyu Rufonsi, umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata ntago yigeze abasha kutitaba ku murongo wa telefone, gusa nagira icyo atangaza. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru ya cata. Ngende Jeremy Iradukunda, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uno mudasongo wo ku murenge arambira ati se bimeze biti ni sawa uwo bamwita Karisa giye ntawe nzi nabonyaza oya dasarambira ngo bimeze bite se ni sawa ngo bambiye ngo ko bitabye gitifi ni naramwitabye ngo none se ni nyine ni sawa ni naramwitabye musobanurira ko byagenze ngo barambiye iyo fanta yange se ahubwirije ntubwi nta kintu mfite ntariko fanta nzayigura nta kibazo ningira icyo mbona. Mukandamage Josiane ni umuturage w'umudugudu wa Rwakare hejuru mu kagari ka Nyamugari mu murenge wa Gatsata, arashyira mu majwi abayobozi b'inzego z'ibanze ndetse n'umudasongo witwa Karisa ukora ku rwego rw'umurenge wa Gatsata kumurenganya nyuma yaho ngo inzu yari ifite ikibazo agasimbuza amabati abiri ngo umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyamugari akamutumizaho akamusobanurira ko nta nyubako ngo yigeze yubaka ahubwo ari amabati abiri yahinduye bitewe n'uko yavirwaga, ngo umunyamabanga nshingwabikorwa niko kumubwira ngo niyigendere, aza gutungurwa n'uko ngo uyu mudaso witwa Karisa yamubwiye ko ngo agomba kumuha fanta undi yatindiganya no kuba yahabwa iyi fanta, agatungurwa n'uko mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 18 z'ukwa karindwi abadaso babiri bari kumwe n'umunyerondo ndetse n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyamugari baje bakinjira mu rupangu iyi nzu bakayihirika aho yari isanzwe ituwemo n'umushoferi wo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, ibikoresho byabaga muri iyi nzu bakabita kugasa. Iyi nzu nk'uko mubona basenye yari maze igihe kinini yubatswe, noneho nza gusimbuza ikintu cyitwa ibati n'amabati abiri nasimbuje. Naho amaze gusimbuza amabati abiri ku kagari kuko duturanye n'akagari hano haruguru bumva ngo bari gukubita imisumari, icyo gihe gitifa ntumaho, amaze kuntumaho ndagenda ndamwitaba, maze kumwitaba bambwira ati ko bambwiye kuri kubaka bimeze bite, ndamubwira nyayo gitifu ntago ndi kubaka ni kintu nakoraga ni bati nasimbuzaga ahandi byari byarapfumutse. Ubwo arangije yumvisha nta kindi cyo kumbwira, arangije arambwira ngo ngaho nimusohoke nakira abandi, ndamubwira ni sawa urakoze. Noneho ndagenda nyuma yaho haza umudaso, uno mudaso ngo wo ku murenge arambwira ati se bimeze bite ni sawa uwo bamwita Karisa giye ntawe nzi nabonyaza oya dasarambwira ngo bimeze bite se ni sawa ngo bambwiye ngo ko bitabye gitifi ni naramwitabye ngo none se ni nyine ni sawa ni naramwitabye musobanurira ko byagenze ngo barambwiye iyo fanta yange se ahubwirije ntubwi nta kintu mfite ntariko fanta nzayigura nta kibazo ningira icyo mbona ati yego. Ubwo hacaho umunsi wa mbere hacaho umunsi wa kabiri nta mafaranga ndanabona pe ngo niyo fanta wenda yasabye binanabikora. Ku munsi wa kabiri arampamagara ndamubwira nti rwose daso nta kintu mfite ariko ihangane nigira icyo mbona nzakubwira ati sawa. Niyongeye kumpamagara bongeye kumpamagara bambwira ngo abadaso bari mu rugo ngo baje gusenya, nk'uko nyine mubibona iyi nzu ntabwo yubatswe vuba wenda mwabibonye imaze igihe yubatswe, usibye kumva ayo matafari kubera duturanye n'akagari hano ubwo umujinya yagize
nuko wenda nta kintu namuhaye iyo fanta ntayimuhaye reba ukuntu basenyeye umuntu ntibanagira impuhwe umuntu ari mu nzu babaje bicurugi bakuraho amabati bageze imbere bakuramo uburiri reba amataraze ngiziriya reba radiyo reba inkweto reba ibintu byose basohoye umuntu bamutaye hanze mbese ubwo abo ni abayobozi nyabaki batabanza kumva ikibazo cy'umuturage cyangwa se ngo banampamagare banambaze ati bimeze gute banabikore mpande ni umushoferi aba hanze yagiye hanze asiga hafunze none ibintu bye babitaye hanze inzu barayisenye ngo rwose ikintu aba bayobozi banshaka sinzi ngo bimeze gute ubwo itangazamakuru ryageraga muri uyu mudugudu wa Rwakari hejuru yaba umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyamugari ndetse n'aba badaso n'abanyerondo amaguru bayabangiye ingata naho abapagasi bari barimo gusenya iyi nzu birukangana amabati ndetse n'urugi bari bakuye kuri iyi nzu nibyo bamwe mu baturage bashingiyeho bavuga ko ari akarengane ndengakamere ngo kuko ino nzu yari imaze igihe kirekire yubatswe ngo ariko kuko Josiane yasabwe ruswa akayimana akaba aricyo gitumye asenyerwa ngo mu gihe bamudugudu ndetse n'abandi bayobozi mu nzego zibanze muri aka kagari bakomeje kwiyubakira amazu ngo bita yinsinzi gusenya nyine baraje inzego z'umutekano ziraje ziratubaza ngo nyirinza arahari turababwira ati na uhari barangije batubwira ko yuko bagiye gusenya inzu tubabaza impamvu bagiye gusenya inzu kandi nyirinza adahari batubwira ko yuko ngo biri mu bubasha n'itegeko bahabwa urabona kenshi iyo baje ahantu bashaka gusenyera umuntu bakahamusanga kuko nubwo baje baramubwira bati muduhamagarire tubanze twivuganire twumve gahunda yiwe urumva nimba bakubwira ngo mumvuga ni umudaso uba hariya hari umudaso bita Kalisa n'uwo bita Simpari nibo bari bahari babonye muzamutse baravuga ngo dore ngabo bapapi baraje ngo nimuze twirukanyire uriya mudamu we Gitifu niwe ubabwiye ngo nimuze tugende buriya wenda ashobora kuba ari akantu yanze kubaha kubera ko iyo wubatse utabahaye akantu barabihirika ni akarengane kubera ko inzu yubatswe yuzuye inzu utangira fondasiyo bareba ugasakara bareba ugatunda imicanga ubwo urumva icyo gihe ntabwo iyi nzu wavuga ngo yuzuye ako kanya ni inzu imaze igihe kandi baba bahari hari inzego z'umudugudu hari inzego z'umutekano abanyerondo abo bose haba harimo ababizi ntabwo wavuga ngo ntabwo ari akarengane Mukandayisenga Josiane yavuze ko kuri ubu aheze mu rungabangabo ndetse agasaba ko ubuyobozi bwakagombye kumwumva akaba yarenganurwa igihe kintu nasaba kuko banabikoze n'ahari papi babikoze n'ahari nari nagiye ibaze kugira ngo abayobozi batere urugo rw'umuntu si ku gasozi si hehe mfite aderese mfite telefone baraje bateye urugo binjiye mu gipangu n'abana bonyine barimo barahutse bagiye mu nzu barasenya ari basenya harimo umuntu ibikoresho babirunze hariya mu gikari birahari ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gatsata Murebwa Yira Rufonsina inshuro zose twamuhamagaye ntiyigeze yitaba tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabudusubiza ahubwo ahitamo guhita akura telefone ye ku murongo le numero composé n'est pas accessible en ce moment veuillez rappeler ultérieurement The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. Iyo aza kutwitaba twari kumubaza icyagendeweho uyu muturage asenyerwa inzu yose mu gihe avuga ko ari amabati abiri yashyize ku gisenge ndetse tukanamubaza n'aya mazu arimo kubakwa yitwa y'insinzi icyaba kibiri inyuma bivuze ko ubwo haragira urundi rwego urwo ari rwo rwose rudutangaza icyo rugiye gufasha uyu muturage ndetse n'aya mazu y'insinzi nimba hari abayemerewe akaba yakomeza kubakwa nabyo tukaba tuwaza kubigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.